Here I want to invite As Mitooma, we already have some cases we are suspecting, and one of them lost his life in the morning at Endwara regional referral in the names of Nwabine Silvano, a 36-year-old male from Karangara Ser in Mitooma County. Twagira muno tunga kumanyisibwa wahino umuntu oba ateka ngo arugira mu Bwende kandi yabura muri Kagera na nitero muranga uwo muntu wo kubariyo rugayo oyije oyikira abajyamagara bakuyambe kandi kugira ngo gumeyo kandi otakija kwita nabandi abantu ningashikushanga cyaro cyona cyakwasigwe district no yagire bizo mwe nitero muranga rugayo ningashabanya buzare benyine bokura umuntu bataka umucenga yabirari kandi ariyo nashasha naho bije bamanyisa byo kwerinda kugira ngo tutangatanga no bubwire butakakizira butakatwicira mwe n'abantu bitu muri bike mwaburo murango mwirindo burwiro muri kore bindebe kureba ngo umuntu wena uwateka kugira ngo ubundi arabasaka yatungo burwiro wamwigira hari owafire twarahuka kumuzika kandi ibintu biyabarakoresa twabyehara kubikwatamu uburwiro buno baka kwato umuntu jubajuba wayikane bintu ebiri ku murugo mu mubiri ati shoka bani mabanje habwiza tungiyo no sharuza kujya mabanje